ibyo bintu byumva ute uramutse ibyo bintu biretse kuko n'abantu bakurikira Urugendo TV banyumve, Nyagahene nimba yemeye kureka itabi akemera kureka inzoga akareka nabo bagore, ndabwira abantu bagushyigikira. Ariko dukosora akantu, abagore sinjya mbajyamo. Oya, kare abagore apana. Nuwo nzashaka rwose ntazagira ingingimira avuga ati Nyagahene ko n'ubundi ngo yajyaga amagore. Impamvu twari tuvuze abagore nuko buryo umuntu wanyweye inzoga aba yakenera n'umugore. Ubwo nyine yasinze yabuze ubwenge. Ariko niba utabikora. Nge rero ntandukanye nabo ngabo cyakora ibyo muvuze byo. Inzoga. Shizeho akadomo. Iryo tabi. Kwa heri. Nibyo bitekerezo bindi kandi muzagenda mubibona rwose. Ahubwo noneho ngiye gufata undi mwanzuro, indi nzira nkuko nakubwiye ngo biri muri gahunda nubwo covid yabirimo cyangwa ikindi kintu cyose cyatubereye imbogamizi. Ngewe ngiye kurongora. Imana ibigushoboze cyane. Ariko noneho hose murabizi ruriya rugendo ntago ruba rworoshye. Reka tutari twava aho hantu, reka tubanze dusenyera icyo kintu kugira ngo Imana iduhe imbaraga zo kugira ngo ibyo bintu murapfukama uze yagize kugiye kwicara. Uburyo ki Nyagahene yemeye kureka ibi bintu akemera kuzana umugore, ngiye kumusengera Imana ibikore. Nongeye kubasuhuza n'abashimira inshuti z'Urugendo TV n'abakunzi bari mu bice bitandukanye, abantu bari mu bihugu bitandukanye ku isi yose batwereka ko badukurikiye umunsi ku munsi. Ndabasuhuje cyane, nitwa Samu Gakire nk'uko bisanzwe, ngakomeza urugendo rwanjye umunsi ku munsi mbazanira abantu bagiye batandukanye cyangwa se mbazanira ibyamamare bitandukanye kuri screen za telefone zanyu cyangwa se machine cyangwa se iPad. Muri kuhabona abagabo babiri nibo tugiye kuganira. Ikindi kandi nkubwira ngo wowe uri kureba iki kiganiro wibuke ko hano duherereye turi kuri Ararume Business Center, ni ku Kagugu, na ahantu heza cyane ushaka gukorera ubukwe mu gihe bizaba byakomorewe. Bafite sale zo gukoreramo ubukwe, bafite jardin nziza cyane, bafite sale zo gukoreramo inama, bafite amacumbi ajya atandukanye. Aho hantu ushobora kuhagana Kagugu bakagufasha cyane kuri services zigiye zitandukanye, ubundi tugakomeza urugendo tumeze neza cyane. Kuri screen nari maze guha ikaze aba bagabo babiri turi kumwe. Nyagahene wamamaye cyane, abantu benshi byagiye bijya bikunda kubacanga. Hari igihe bavuga Nyagahene Boss TV 10, Nyagahene wa filime, bigacanganya abantu cyane. Uyu munsi twazanye Nyagahene wamamaye cyane mu mafilime menshi cyane mwakunze, akaba ari kumwe na Big Boy nawe n'undi musore w'umuhanzi. Nibo tugiye kuganira byinshi cyane. Big Boy, ikaze ku Urugendo TV. Murakoze cyane. Urugendo TV ndarukunda cyane, niyo mpamvu naje kubareba. Nkaba nazanye n'uyu muvandimwe wanjye Nyagahene, ni mukuru wanjye, urabibona ni mukuru wanjye mu by'inganzo, niyo mpamvu ngiye mwegera akagira icyo amfasha. Muramuzi ku bintu by'amafilime, nanjye nkaba nkora amafilime n'amakomedi, ibyo bintu arabishoboye, niyo mpamvu twazanye. Ikaze ku Urugendo TV. Turabashimiye cyane, murakoze rwose kuduha umwanya kugira ngo dusangize abakunzi ba Urugendo TV, tubagezeho ibishyashya turi gutegura, kuko nibindi barabizi n'ibyatambutse ngira ngo byarabanyuze kameme. Byarabanyuze cyane. Izina Nyagahene ryavuye kuki? Izina Nyagahene ni izina rijimije. Urabona ariko ni izina risanzwe. Izina risanzwe mu Banyarwanda bitwa Abanyagahene, bitwa Basehene, Banyirahene, bande. Ariko umuhanzi washatse gukora amazina yacu, kuko twakoranye n'abantu benshi, Bakanyombya, Banyirakimonyo, Bakanuma, Nyina wa Mbogo, Banzovu, urumva Basamusuri, mbese ni nk'uruhererekane rw'amazina y'inyamaswa ariko akitirirwa abantu. Ariko nanone urwego kugira ngo uzimize ugafata nka Nyina wa Mbogo ureshya na santimetero zingahe,
ukamwitirira imbogo nzovu nawe bikabuko noneho ugasanga nyagahene ukuntu ari muremure n'ubwanwa n'iki ukamugiranya na ruhaya rw'isekurume ibintu nk'ibyo. So navuga ko ari ni inspiration umuhanzi aba afite iyo ari guhanga akavuga ati uyu muntu ndamutse muhaye izina rijyanye n'ukuntu ameze ntago byaba byo, reka ahubwo se nuricurika kugira ngo abantu babyibande bibaze eske biriya bintu yabitewe n'iki. So naho ngaho amazina yagiye aturuka, ariko biterwa na inspiration y'umuhanzi nyine ukuntu yagiye atwita amazina. Gukina filime byawe byatangiye ryari? Filime ya mbere wakinnye ryari? Nubwo twakumenye muri filime harya filime bahitaga ngo kimwamamayemo cyane ariyo yabakoreye amazina, iriya yitwaga Haranira Kubaho. Haranira Kubaho mbaho, ariko mbere twaratangiye mbere taratangiye, ariko ntabwo singiye kuvuga ngo nka babandi bavuga ngo natangiye kuririmba mfite imyaka 3, ngo mfite imyaka 4. Gusa umwana w'imyaka 3 ubwe nta nubwo abazi no kuvuga, ntabwo baramenya gutekereza neza, ukumva ngo nge natangiye kwiga gitari mfite imyaka 4. Okay, ushobora kuyikubaganya ariko ntabwo ariko gutangira kuyiga kwa. Kuvuga ngo rero natangiye gukina ryari, ushobora kuba ufite impano zikurimo yo kuba wakina, ariko umunsi nyirizina watangiye gukinaho ni ryari, igihangano cyawe cyasohotse cyangwa se abantu babajije kukubona bwa mbere, ni mu mwaka w'ibihumbi 2001 twakoze ni nka sorte ya théâtre yacaga kuri televiziyo, ni nayo ya mbere yabanje televiziyo Rwanda, kuko ni nayo yari hari ngira ngo icyo gihe yonyine, yitwaga nta umenya aho bwirageze, yari sorte ya théâtre ariko ari série dukangurira abantu ibintu bijyanye na caisse sociale, kuzigamira abakozi, gutanga imisanzu, ibintu nk'ibyo. Noneho ibindi zindi zigenda zikurikiraho cyane. Big Boy ni muntu ki ku muntu umubonye bwa mbere ku Rugendo TV? Wenda ni byinshi cyane turi buze kuvugaho ku muziki wawe, kuri film, ndetse n'ibindi uri buze kutubwira bindi ukora. Big Boy ubundi nitwa Ndayishimiye Ezekiel aka Big Boy. Nukuvuga ngo rero kuba ndi umuhanzi uririmba indirimbo nyarwanda ubigezemo vuba, none ubwo indirimbo mfite ebyiri maze gukora, n'izindi ziri muri studio zitarakorwa bitewe n'ubushobozi bugenda buba bukeya. Nuko ubwo rero kugira ngo njye mu bintu by'umuziki nabitangiye ngewe, nubwo Nyagahene yavuze ngo yabitangiye ngo ufite kuvuga ngo natangiye kuririmba ndi umwana, nanjye byewe ndabihamya ko birabara abantu bavuga ngo batangiye kuririmba ari abana. Nibyo koko inganzo ituruka hasi ukiri mutoya, inganzo ntabwo yaza ukuze ngo bikunde, burya bitangira ukiri mutoya. Ngiye byatangiye ndi mutoya, ariko kubera ahantu navukiye n'igiturage cyaho n'ubukene bwari aho ngaho mu cyaro, ngiye mvuka mu karere ka Nyamasheke, hejuru ya Ntendezi aho bita Ruharambuga niho mvuka. Ariko hari ikibazo nyangira njyewe, niyo mpamvu ninakubwiye ngo cyagiye ngo mpuze n'abari abana ba Fabrice, kuko buriya duhuje ikibazo. Fabrice na Gasikikiri bavuga yuko batazi isi cyangwa se base barabataye. Ngiye noneho papa namumenye ejo muri 2013, ngiye nenda kuzana umugore, mfite umugore n'abana 2. Noneho papa sinari muzi, gusa nkajya mpora mbaza mama ngo se papa ari he, akambwira ati isoka afite abandi, simenye uburyo navutsemo. Tuzakora urugendo, iki kintu bikihore ni Kigali, tuzakora urugendo ndabikwemereye, tujyane. Nshaka kumuzana bari abana kugira ngo nge ubone nkagarara furere wabo, kuko mu bibazo bafite by'agahinda bafite, niyo nashaka ko duhura. Ngarutse ku by'ubuhanzi rero, ubwo urukumva ko nari numvaga ndirimba, kuko hari igihe negeze ndirimba ndagiye inka hari ahantu mu kibanza cy'umuntu ndaririmba cyane. Hari indirimbo naririmbaga singo wenda kuyivuga hano, noneho nyiri icyo kibanza araza, naririmbye mu mudugudu nawe uzengereje ko ari no mu kagoroba mu kabwibwi, nyirazo abantu bumvaga naririmbye cyane banishimye. Noneho ahubwo nyuma bagiye kumva numva ndi kurira, ati narize gute. Wa muntu nyiri kibanza yari umunyarugomo cyane, yaraje ati wandagiriye mu kibanza, yarankubise inkoni nyinshi cyane,
arankubita ngo kubera yuko naragiye mu kibanza cye ariko nari ndi kuririmba nubwo abantu bishimye noneho abantu bukeye barambajije ngo ese ko twumvaga uri kuririmba nyuma tukumva uri kurira byagenze gute yarankubise pe birambabaza na n'uyu munsi iyo duhuye ndabyibuka naramubabariye kubera ko nta kintu namukoraho kandi wenda igihe wenda nari nkiri n'umwana wasanga yarafite n'ukuri cyangwa se ntako yarafite simbizi ariko ubwo nuse n'ubundi ko tudakunda kubona nta kiretse iyo ngiye Cyangugu iwacu. Nyagahe harya bwa amazina yawe atari Nyagahe ni ninde? Amazina nyakuri ni Kayitaba Emmanuel. Hari ukuntu iyo twakiriye abantu akenshi bagiye bamenyekana tubabaza muri uru ruganda rwa sinema umazemo igihe kinini urashobora kurusobanura ese iriya filime wakinnye wamenyekanyemo nk'Agahene yagukoreye iki? Iriya haranira kubaho ni filime yazigiye kuko yaje icyambere nari maze kuba imfubyi kwa nari maze kubura umubyeyi kandi umubyeyi papa niwe wamfashaga cyane mu bijyanye n'amashuri nigaga muri secondaire naga mu 4 secondaire. Iriya filime rero ije 2002 nibwo ntuza yari itangiye gusohoka. Iriya filime ije urumva yari ije gukavaringa ibibazo byose nari nsigaranye icyo gihe ko nari nsigaranye ibibazo byinshi ntari no kubasha kubonera ibisubizo ku buryo bworoshye ariko ikimara kuza nahise mvuga ni okay biratunganye bijyanye n'amashuri bijyanye n'imibereho isanzwe byaroroshye. Ikindi ni filime yatumye iyi sura yanjye ku isi yose nk'ubu nta hantu nahemuka nta hantu nakora nabi ngo mbone aho nakwihisha ntibishoboka n'uruhinja Nyagahe naciye ngo dore nyuzemo hano n'uvuga ngo kugenda witwararitse ku buryo aho wanyura hose bavuga bati ko kuriya muntu ibyo akina ntabwo bitandukanye n'uko ateye n'ibyo akora. Kumenyana n'abantu benshi umubano n'abantu urubyiruko rukagusanga abakiri batoya ndavuga batoya kuri twebwe natwe nubwo tukiri urubyiruko nta hantu wakwinjira ngo bagusubize inyuma oya aho wakomanga utinyutse gusa uvuga uti mfite intego iyi niyi kandi ni nziza aho wakomanga ntago bagusubiza inyuma. Donc urumva ni avantage nyinshi twagiye duhura nagiye mura nazo byonyine no kunyura mu muhanda abantu bagaseka bakakwishimira nabyo ubwabyo ni hari akantu bikongereramo kumva abantu bose bakwishimira. Yes. Kanyombya nk'umuntu mwakinanye n'ubu hari udusketch twinshi mujya mukinana umufata ute wamubwira nk'abantu wenda nk'umuntu mwakinanye umuntu aba hafi ni muntu ki kuri wowe? Kanyombya kuri ngewe ni umuntu icyambere Kanyombya arambyaye ndavuga mu myaka Kanyombya arambyaye kuko afite umwana unduta imyaka ngewe umukobwa w'imfura aranduta. Kanyombya tuza guhura rero turuzuzanya umwe yiyumva mu undi. Cyambere mufata nk'umubyeyi kuko ni umubyeyi n'ubusanzwe. Icya kabiri ni inshuti yanjye magara iyo turi kumwe wagira ngo ni petit na grand frère. Cyambere n'umuvandimwe cyambere n'umubyeyi icya kabiri n'umuvandimwe icya gatatu ni inshuti. So kuri ngewe rero hari byinshi nagiye mwigiraho hari byinshi yagiye ankosora hari byinshi twagiye tugirana inama hari byinshi twakoranye kandi byatugiriye akamaro twagiye hanze mu mahanga twakoreye mu gihugu. Abantu benshi bagenda batubonana bakishima cyane bishimiye iyo batubonye turi kumwe wembi ko biri kose abantu birabanyura pe. Tuvuge n'ikiganiro nk'iki niyo tugikoranye hari umuntu witwa Manibu nimba yes ariko ntago mukunda kumvikana no nubundi birumvikana ko iyo muri guhuza n'uyu nawe tugiye gutongana mu kanya ndavuga nta mwana urimba afite imyaka 3 wowe ukazara ngo waririmbye ufite imyaka 2 so nuvuga ngo iyo turi kumwe nawe ntidutandukana tudakoza akantu k'agasketch abantu bahita niyo utambutse nyuma y'ikiganiro babashije kukibona bati kariya kantu bagenda bakavugaho mpaka na n'uyu munsi aribyo twakoze kagiye mu bwonko bw'abantu ariko bategereje n'akazakurikiraho
akenshi iyo turi kumwe nuko niyo mibereho yacu, kwishima, kuganiriza abantu, kubashimisha. Iyo ndi kumwe na Kanyombya rero ibyo bintu tubigeraho. ntari nahava ntari nabyibagirwa wari ukomeje bati Kanyombya arambyaye, ubundi ufite umugore? Oya, njye nta mugore ngira, nta mugore mfite. Gahunda se yo gushaka? Gahunda irahari. Gahunda yonyine vuba ahubwo, usibye ko ibi bintu byanuza bya covid byankomye mu nkokora buriya. Kubera iki? Kubera ko sinshaka ko urabona ukuntu hano hangana, kwanza none hatoye, sinshaka ko ubukwe bwanjye buzamo abantu 30. Sinshaka ubukwe bwanjye buzamo imodoka ebyiri. Sinshaka ubukwe bwanjye buzamo umukameramani umwe. No, ndashaka angle zose, engo zose, kamera hariya hirya. Ikibazo gihe nshaka ko bazajyaga he kuri uwo munsi uzaba wakoze ubukwe, ntabwo uzaba wasinze? Mba bizaterwa, imvura nigwa ntago nzanywa, ariko izuba niryaka. Mwana moshe uvuga ko tayari cyaka cyatashye. Ikibazo ko iyo wanyweye inzoga kujya kunyaragura cyane, ntabwo uzahaguruka imbere y'umugore ukajya kunyara mu kidani. Hoshye uriya hari ikinyobwa gituma umuntu ajya kuri petit besoin buri mwanya, ariko hari n'ikindi noneho ushaka no kwihagarika bikanga, nubwo wakwikanira bikanga, nzakikubwira. Hari iyo singiye gukora publicité y'icyo kinyobwa, ariko nshatse urabona hari akantu biti diva ikosora, kari ukanyoye ikosora ujya kunyara unyara ibiki, ushobora kunywa uducupa udukombe 2-3 kandi kaba karyohera kameze fresh, ukumva mu mutwe yameze neza. Ikibazo ngewe ninjye uzakudonera wowe, uzabyemera? hagarara turebe. Bose nkajya mpanagura na hano, ariko uretse gatoya, nibyo hano ku bwaro uko hajemo ni none se uruzi ko tungana wowe petit frère. niyo mpamvu petit niyo mpamvu nanjye navuze ngo uyu ni grand frère. Ariko birumvikana nanze kuvuga papa kuko nubwo ufite uruvi. Ufite imyaka ingahe? Yewe mfite imyaka ntabwo ari ibanga ari ikize, mfite imyaka 37. Uzazana umugore imyaka ingahe? Umugore w'imyaka ingahe? Ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka ingahe? Nzazana umukobwa ufite imyaka itarengeje 22. Azagufunga 22? Ni ribu 22? Iyo ribu se yaba ifite ubwenge? None se umukobwa arongorwa afite imyaka ingahe? Utazaba umuhodi, uzasaza we akiri inkumi. Ibyo biramureba. Nzaturana nawe ahubwo uzaze dufatanye ibipangu ujya unanirwa niyinjire, uzaze dufatanye ibipangu gutya. Undusha imyaka 8. None reka nze nkubaze, wari wakubitwa n'inkuba itagira amazi? Oya, nubwo napfa hasiga umugore wanjye ukajyuza ukajyayo, mon cher ami, byagenda gute? ndabikubwiye bagufasha uva mu muyenzi ujya kuva ku mugore w'abandi, siko mwari muturanye nawe. Ariko menye ko buriya Samusure na Nyirankende ntago bari barasezeranye. babanaga kinyeshyamba. Muzaba mwarasezeranye. Kandi nta n'umwana bari bafitanye, noneho ngewe tuza kubyarana umwana. Inyuma rero neza uko muzaba mwarasezeranye ntacyo yikanga. Ni wivumbura mugabane. Yego kucinyuma umugore w'abandi biraryoha. Ariko iyo bagufashisha. Wabikozeho nka kangahe? Apana na rimwe. Urumva iyo mbikorana nari guhera muri ibyo ngibyo sinumva. Ubwo n'iki ko biryoha? Ari abantu benshi nagiye mbona babikora. Kandi bakabafata bakabakubita bakabasebya ariko bagasubirayo. Impamvu basubirayo ngiye ikancanga urumva ngo uburyohe basangayo nicyo kintu gituma umugore utari wawe araryoha nsana. Ari ukuntu hari umutipe nabonye ahantu kuri YouTube b'abarundi bafashe umutipe rwose, umusore yafashe umugore wa mukuru we ari gusambana n'undi mugabo mu karoja ahantu. Niyo ari umuntu wabasinyaye bahita baza bakubita urugi umugere umugore hejuru n'amabere. Mutipe arumirwa, igitsina kiba kiraryamye, ahagarara mu nguni yari arumirwa, yifata atya. Mutipe atangira gufotora wa mugore, kubita inshyi umugore akicara bagafotora. Sheri birabiro ntibazagufate. Ngiye ntago mbikora, ariko ku mugore wawe nzaza. Gufatwa cyangwa no kudafata cyaha
ni ugufatwa. Gufatwa ni ikosa. Ikosa ni ugufatwa. Icyaha ni ukubikora. Icyaha ni ukubikora ariko nanone biterwa na umuntu akwiyambaje akakubwira ati ngewe bitewe ko umugabo wanjye ntacyo amarira waje ukankemurira ikibazo ubwo hawe ari ikosa ryaba ririmo. Ikosa ni iringiri. Ikosa nuko nabafata. Ntabafashe nta kosa ryaba ririmo. Ariko ndamutse mbafashe. None se ubwo wandega hehe kandi twumvikanye? Wowe nande? Ngiye na wa mugore. Nese ko mwumvikanye ngiye nabampari. Nyine wowe reka none ngori kuntu twabigenza. Wansubiza inkwano zanjye zose ukansubiza ibyo namutanzeho byose ibyo yariye kuva kigeri wanjye noneho ugatwara. Ni nyagasamburira rema. Ni izina reka nkubwize ukuri. Uziko ariko bimategeko hana bibamo. Na uvangiye reka nkubwira mugabo we. Uransubiza inkwano, urukweto namuguriye, imyenda yose, ibiryo yariye, amavuta yo kwisiga, kila kitu, amazi, n'amajoro yarayi wanjye. Nkabibara. Mwakuramo amajoro mwaryamanye. Amajoro twaryamanye si bijyanye na oya biriya ni ingwate. Ntabwo ari ikiguzi biriya ni ingwate. Nubwo waramutse akoze ikosa yabinsubiza. Wamugumana cyangwa wamutwara wowe. Wansubiza ibyanjye wowe ukamutwara. Ese nkajya gushaka undi. Niko bimeze. Nagahene ukunda umukobwa umeze ute? Baba we. Namuzanyira oya nazanye agafoto ariko nago najya ko kakwereka hari undi umukobwa wari we wese ariko uteye neza kameme ufite isura representable ku buryo utamunyurana hari ari umutipe twa duturanye yagira gutya akabwira umugore umugore yavuzaga kumusura avuye Gitarama mu cyaro akagenda akamucisha mu gikari akaranje umugore akaharara yajya kumuherekeza ngati bugiye ndaje genda ndaje umugore akagenda agera ngo muri metero 20 umugabo nakamugenda inyuma apara kugendana ngenda wa mukobwa nshobora kugendana nawe nkavuga ni dore fiancé wanjye n'uyu cyangwa madame n'uyu presenta abantu akora iki uko yabasa kose yaba inzobe yaba igikara yaba mibiri yombi ukunda abagore bafite amataye wowe. Hari umuntu utagira taye. Nini izi nini. Nta muntu utagira taye kiretse wenda kiriya nacyo gifite taye kiriya giti. Gifite taye imeze. Nukuvuga ngo ukunda abafite amabuno manini wowe mutumba bafite taye. Nuko bimeze cyane nibo turi kuganira ariko nanone urajya muri komanteri utubwire buryo nyine n'ubutaha n'ubundi turi kumwe nabo ikibazo cyose ushaka kubabaza yaba Nyagahene yaba Big Boy urajya muri komanteri ucyandikemo cyangwa se uzatwandikira uvuga ati muzangire mu batumire mubaze kuri ibingi uyu munsi tugiye kuganira ku buhanzi hari indirimbo mufitanye yewe byantunguye kumva ko Nyagahene aririmbe iyo mpano sinzi ahantu yavuye indirimbo mufitanye bayita ngo iki indirimbo dufitanye na Nyagahene bayita Ingo Ziragwira twamenyanye nge na Nyagahene iyo ndirimbo narayanditse duhuye mbere yuko dukina filime nkuko ari umukinnyi wa filime numva ko twabanza gukorana iyo ndirimbo hano ibitekerezo urumva ko nk'iryo jambo yavuzemo ijambo yawe ni uri busobanure kuko ngiye yararimbwiye ngo ndivuge birananira ariko reka tureke kujya kuri ririmbaho gato ku Ngo Ziragwira twumva ukuntu ingo zagwiriye iratangira ivuga ngo burya ingo ziragwira bagenzi urwanjye rwo rwabaye amateka umugore nashatse ari mwiza yageze iwanjye aba mu bibirenze amajoro naraye mushaka ubu ni nayo ngenda muhunga namushatse mukunze bagenzi nkamurutisha benshi bo kwisi namushatse mukunze bagenzi nkamurutisha benshi bo kwisi namugejeje iwanjye ari byiza aburungano bagakoma yombi abinararibonye bakambaza Besuriya wamukuye hehe kwinaha dutunzwe no guhinga Besuriya zahinga mu bishanga nahitaga mbasubiza inabi ku buryo bamwe twabaye abanzi nahitaga mbasubiza inabi ku buryo bamwe twabaye abanzi noneho nkaza nicuza yuko bumva ko ibyo bavuze buretse mpagere ibyo bavuze nukuvuga ngo
ab'inararibonye barambajije ngo uriya wamukuye hehe kwinaha dutunzwe no guhinga mbese uriya azahinga mu bishanga mu gihe aburungano bambajije ngo shango watwemeje kabisa bazanye umugore mwiza bakomenye yombi nyina turatwemeje uzanye umugore mwiza none ab'inararibonye barambaza atari kuriya wamukuye kuko bo bazi ikibazo cy'inshako nibiba mu ngo buguwe yari yamubonye aravuga ati uyu nguyu ntabwo azobaka kinaha dutunzwe no guhinga mbese azahinga mu bishanga none ngaruka nicuza mvuga ngo burya irya mukuru riratinda ariko ntiri nabuze uko mbibwira ababyeyi kandi barampannye nkanga kumva burya irya mukuru riratinda ariko ntirihera bagenzi ibyo bambwiye narabibonye byababaje umutima wanjye Nyagahene rero azahita avuga iryo jambo rivuga ngo ndarikira kwambara y'umugore yagushije umugabo ku gasi hari uko ntakugize banga kumva hamwe rero isi kubone iyo ni hip hop uvuga ngo iriya jambo rizamo muri melody ndani kugira ngo numvishe abantu ko ibyo wanze umuhanano atanga no kubona kameme biza kumubaho nyuma indarikira n'umugani wa Kinyarwanda indarikira kwambara y'umugore yagushije umugabo ku gasi banze kukubwira ariko noneho reba sasa wazanye umuntu uza gusigira amarangi y'intuza inzara amaverni none guma hamwe wumve igitangaje cyeri jambo rero Nyagahene ari nacyo mukundira bora Nyagahene n'umwanditsi pe n'umwanditsi kandi areba kure iyo umubwiye akantu gato yambwa ati aka kantu ko nashatse ko turi gakoraho gutya turabiyenza gute ngiye mvuga igitero ibindi byose arabyuzuza uko noneho namuririmba iyo ndirimbo arayumva turi muri studio aramwe ngo shyira mwiri jambo rimeze gutya kuko nashaka urukumva hari kiye gitero uri buririmbe tereka da nta gitero ndi buririmbe ahubwo reka nshyire mu ijambo rimeze gutya we yarambwiye ngo banze ndivuge numva ntago ndi burishobora arayisubiramo nkakangaye numva ni Kinyarwanda kizimije n'umuhanga arisubiramo nkakangaye numva ngiye ntago ndi bushobore namwe ati ngaho ngwino urivuga ari igindi gitero ni napanze kumushyiramo arambwiye ati oya reka mvugira ijambo numva bihise bihura bibaye n'ibintu byiza nuko indirimbo turayikora irarangira. Ni byiza cyane n'indirimbo ifite ubutumwa abantu barayisanga kuri channel. Ushaka iyi ndirimbo Ingo Ziragwira uyisanga kuri channel YouTube ya Ezekiel Big Boy. Ugakora subscribe, ugakora share, ugakora like. Abantu babyumve neza ndaza no kubaha link munsi kugira ngo bajye bayigeraho byoroshye cyane. Ni indirimbo ifite ubutumwa kandi ubwo ndumva ko kuri iyo channel ni naho hari amafilme n'udukomedi bakina, ubwo uraza kubonamo byinshi cyane. Nimba ukunda na Nyagahene uraza kumubona cyane. Nyagahene mu bintu byose yakinnye muri filme zose yakinnye, ubona byarafashije icy'abantu, byahinduye icy'abantu, ubutumwa watanze. Ubutumwa twagiye dutanga akenshi twagiye twigisha ku mibereho isanzwe. Urabona nk'igihe nk'ibyo byo guca inyuma abagore b'abandi, abagabo ingo z'abandi, ariko ubwo si ngiye uri guca inyuma, si upe tujye dukosora akantu arantu nyine kuvuga ngo dore aho nduca inyuma abagore b'abandi, kandi umugore ahubwo niyo boca inyuma umugabo we akaza nsanga ngewe nibereye aho ngaho. So nukuvuga ngo icyo gihe iyo wumva abantu babisubiramo nk'uko byanze bikunze hari inyigisho baba barabonyemo, hari akantu kaba kabarimo. N'undi ushaka gutekereza kuba yabikora avuga ati ariko ko abaturage muri iyi minsi none ko basigaye banabikina ku mafilme, ko abantu basigaye babibona ku mateleviziyo mu biganiro rye no hino, ikintu banza atari cyiza akaba yakireka, ikaba ari isomo bitanze kuri rubanda cyangwa se ku baturage. Ikindi akamaro kenshi kuruhura abantu mu mutwe, kubashimisha. Burya iyo abantu bahugiye ku kintu runaka cyabagiriye akamaro, usanga namwe ubwanyu mwagikoze bibatera ishema. Ikindi kandi rero twumvikana, ngewe ntongere kugira ikibazo mbaza, inyota iranyishe. Bari babivuze ukuri. Urashaka kunywa umukiganiro gusindira ahangaha. Era kibazo ngiye Nyagahene. Reka ukuntu ngiye kubikemura. Reka nkwereke ukuntu ngiye kubikemura. Nta kibazo cyo kunywa uri buze kugira hano. Turi muri Alarme Business Center, ni ikigo gitagatifu. Dore ibintu ukuntu bimeze hano, turakwakira hano
hari akantu tuba twazigamiye abantu kugira ngo baze kubasha gushobora kuvuga. Amanga muzi. Ya? Inka ya Karekezi. Ibi ni ibiki? Nyaga simari nyota nyine sinzi icyo washatse. Babinywa gute se ibingi? Babinywa gute? Sisi ntuhore umukenye wo gushyiramo. Aya. Inywere. Igumanire n'ubundi umwanya maze niwo mwinshi, niwo muremure. Nugwa hasi turakumenaho amazi. None se yuvuze ko ufite inyota biba bikeneye ukeneye iki? Oya iyi ni igeno ryawe, ni igeno ryawe baguteguriye. Sha umva. N'ingano yanjye. Ongera kumbwira ngo ufite inyota. N'ingano yanjye. Ntabwo urangufata kuva wavuka. Kuva nabaho. Reka nyitereka hano imbere yawe. Kandi urayinywa ndabizi. Uretse tubanze tuganire nta kibazo. Bikamaze nkibariza ikintu kimwe. Wowe ibi ngibi uragira ngo nyinywe koko hanyuma uzi kwaza usibye no kuyinywa none ahangaha nazarinda mpfa ndara ndota nywa fanta kugeza igihe nzapfira. Ese unywa fanta wawe iki? Baba we ntabwo ujya unywa amazi? Amazi rimwe na rimwe iyo nabishika kandi nabwo iyo ndi kure hano mu misozi nabwo unywa amazi. Gusa yuri kwiborosa kandi nabwo nkaba nibagiwe kugira icyo nitwaza. None inzoga urayipakinga? Ninde wakubwiye inzoga? None gutangwa mu mazi ntabwo ari inzoga mba mvuga ni ikinyobwa gisembuye cyahawe umugisha. No padiri se ibingibi ni nko kuyora amazi bagashiramo super dipe bagakoroga bakaguhereza ngo gotomera. Gusa waba unyoye iki? Ngiye niyo nikundira. Ngiye niyo nikundira pe. Ushatse wafata n'ibyatsi ukabihonda ugashira mu mazi bikaba icyatsi nka kuriya ugashiramo agasukari ukavanga ukayungurura ukanywa. Unyoye iki se? Ugushaka kunywa gusinde. Reka dukora ikiganiro ihangane hirya y'ikiganiro ngewe ibintu bimbaza. Ariko mu ndinde bene nkabiriya we. Suga abantu banzi koko. Bakuzi kunywa iki se? Oya reka mbanze nkubaze. Abantu banzi bakabona noneho fashe nge wundi sinjya nkunda kwiyoberanya. Nge ndi wa wundi naturele wa muntu ngo Nyagahene niba ciye aha niba ruriya koko hari akantu ariko nubundi kajya kamuranga. Usengeraye yewe ahantu bavuga Imana hose ndasengera. Ahantu bavuga Imana hose ndasengera. Usengera mu kabari. Ahubwo ngewe hari ikintu ngewe ni pagani church ntabwo hari ikintu ngewe nshaka kuvuga. Wenda aka kanya turi ku Rugendo TV. Hari umuntu ushobora kuvuga ati ngewe Nyagahene namugurira icyangwa. Ese wavuze icyumwe ni inzoga na amata ni yawurute ni juice. Ukurikiye byibuza ndaza gushyiraho nimero yawe. Icyo kintu akigure byibuza ndayishyiraho hejuru pe kuri iki kiganiro. Nyagahene ngewe nkwa konyagi. Konyagi urayizi? Konyagi gura ngahe? Konyagi gura amafaranga hari ibigenze zitandukanye. Hari gura 2000, hari gura 4500, hari nigura 600. Akagira Imana mu muntu ushobora kugurira Nyagahene konyage ayimugure nimero yenda yishyira hejuru. Pe agure konyagi rwose ngasome. Nta kindi kinyobwa ujunywa. Nshiramo nakantuza ka soft kugira ngo nshiramo kandi kantu kugira ngo bibe soft nka glasso agashiramo ka ice mbese bitamo ice tubiri. Ugeze usoma kuri Bibiliya? Yewe Bibiliya ahubwo nyangunda no kwigendana mu mufuka. Akenshi bafite Nouveau Testament. Usomana n'inzoga. New Testament. Vino n'umukobanyi. Usomana n'inzoga. Vino n'umukobanyi. Mbo uzise iyo bavuze ngo vino n'umukobanyi ni kwa kundi bene nk'aba ngaba baba barazinyoye cyane cyangugu. Bakanywa za kanyanga ziva muri Kongo bakavangamo za bareteta zahariya zibivukavu bakakubitamo mandarakwa bakubitamo muri ture bakakubitamo yewe muntu ucunga umuntu bakubitamo inzoga z'amoko yose. Noneho zigenda zikabakoroga bakajya gukora iki bakajya abantu bakabakoba bakabona gukubagana. Ubwanjewe iwacu usara kuvuga ni Nyamasheke. Inyamasheke uretse icyayi gihaba n'ibisheke. Uzabaze na Fabrice arabizi. Ni ibisheke bihaba n'isambaza. None si sambaza murazinywa kanyanga y'ibisheke ntabwo nyine ndagira ngo nkwereke yuko ni twebwe icyo kiyobyabwenge gishaka kuvuga ntabwo kihaba. Ikintu kihaba witujijisha niyo mazi tunywa witujijisha isambaza n'ubugari
Witujisha iby'amasambaza ntabwo ari ntabwo twavuze. Urashaka kunywa utariye. Ibyo kurya byihoreye. Ibyo kurya bubyihoreye. Zihita zikwica rero. Ibyo kurya bubiretse kwanza. Twe turimo kuvuga ibyo kunywa. Sibyo? Niba ushaka kunywa, jya unywa akantu vino n'umukobanyi yego ariko ntunywe nyinshi. Yes, Paulo yaravuze ngo kubw'inda nini zanyu zabananiye mujye munywa gake. None yawe yarakunaniye. Oya, kubera icyaka cyabaye icyorezo mujye munywa gake. Nyine yarakunaniye, bivuga ngo inda yarakunaniye niyo mpamvu unywa gake. Ariko sinagakeye. Icyo gikonyaje cyose cy'ibihumbi 6. Ukinywa nk'ibyumweru 2. Kubera icyaka cyababanye icyorezo mujye munywa gake. Ariko no mu bukwe bw'Ikana Yesu yahinduye amazi divide. Abantu banywa divide bateguye imaze gushira mutegura ibibindi hari musukemwe amazi. Babahaye bati ala niko mwemwe abanje kuduha ibizi ibi divide bya Kenyege. Kumbe do umva inzoga yo mwimerere. Kuvuga ko nahise yanywe inzoga se ko yayitanze. Ubwo nicyo katayiye. Kwaza kayo yanyoye iki? Kuvuga ngo icyo ushaka ndakiguha. Kwaza kayo yanyoye iki? Nyine ubwo wowe waranje kuvuga ko ari inzoga. Kwaza kayo yanyoye iki? Vino ya indi y'umwimerere. None yarayinywaga. None yayisomye. None se ubwo Yesu ni umukatolika ibyo ntubimbaze nta dini agira. Ntumbaze ngo Yesu ni umukatolika ni umuporoso ni umuki ariko umenye neza ko ubwo yavuze ati nzongera kunywa kuri vino ari uko nicaye iburyo bwa data siko yavuze. None se tuzanywa nyine tuzanarya byose ariko apana ibyo kurongora. Ntuzazana ibyo kurongora kandi ari ibyo ukunda. Bazamuye ikintu akunda. Negative kurya muzarya kunywa muzanywa ariko apana ibyo kuzana ibintu byo kurongora. Iyo mirizo yanyu apana. Tuzayisiga hano. Kubitane uzi cravate kuno none se kuki hano bita cravate rwose murizo ukazana ne. Nta bintu byinshi. Uzajya wicisha no gukubira abana. Uvuga ngo umuntu wese uzinjira mu ijuru. Umurizo no guhita bakubitaho cravate ne. Kandi tuzagera mu ijuru bakatubaza iki umurizo wakoze. Oya icyo gihe yewe ukuntu mbitekereza buri wese azajya mubaza ibye nawe mubaza ibye nawe mubaza ibye ngo atari ko murizo wawe wawukoresheje nabi uzajya uhita ureba na filime yawe video bakayitereka ari ati uzi ko ari byo koko ari kaguga ibyo nakoze ntabwo ari byiza bo ariko urumva we kujya kwinjiramo ne ya cravate niba ubizi gukora ipfundo ryenyewe niko umurizo wawe uzaba umeze bazabaho kugira ngo ibyo kurongora utanabitekereza ntabwo bizabaho. Yes. Ariko kurya no kunywa tuzanywa. Sana. Yo. Byonyine byo muzayamwirirwamo gusa. Wavuze ijambo basi riri muri Bibiliya uzi neza usobanukiwe. Rimwe. Aravuga ngo hahirwa abakene ku mutima kuko ijuru ari iryabo. Ubwami bw'ijuru ari ubwabo. Abakene ku mutima n'abantu bameze gute? Abakene ku mutima n'abantu bashengurwa umutima no kumenya iby'Imana. Donc bakeneye kumenya ijambo ry'Imana. Agari uvuga ngo ni wa mukene udafite amafaranga ku mutima wagahora ngingimira ngo ndumukene ni wa umuntu ufite inyota yo kumenya ibyigishwa byera. Ubundi Nyagahe waretse gukira amafilime tugashinga urusengero. Iyo mitwe aba pasiteri nanjye nkaba mwarimu. Reka nkubwize ukuri rero. Uwo ni umuhamagaro umuntu Imana yonyine nitoranya umuntu ikavuga iti uyu nguyu azaba umushumba, uyu nguyu nshobora kuzamushinga kuyobora ibi ngibi, uyu nguyu azakora ibi. Wowe rero ugiye kuvuga uti bitewe n'ibigambo ugira, bitewe n'ukuntu ushobora gukonvenka abantu 100 200 300 reka duteke imitwe tujye gukora urusengero hariya muri tujye muri alarme hariya tujye gukora urusengero. Icyo gihe ni imitwe ntago ari umuhamagaro wawe. Hano ngo bishobora kumara kabiri. Impamvu urusengero rwacu rwagira gahunda. Wavuga ati ngiyewe Nyagahene naretse abagore, naretse inzoga, ndeka n'itabi. None ubu ngubu niyeguriye Imana. Uzi ukuntu baza bavuga ati umusitari yashinze urusengero. Okay, none reka singuciye mu byo uvuga. Nubwo ndi guciyemo. Noneho ukavuga uti naretse inzoga, naretse abagore, naretse itabi, naretse ibi, noneho na filime byose narabiretse, noneho nje kugira ngo muze dusenge dushimire Imana dukore biki. Hanyuma noneho se za nzoga naraziretse buri. Nyine kandi nkubwira ko wajye uyinywa nyine uvuye mu ntuzi. Hanyuma sugo inzoga nimbi. Niyo ya vino rero bavuga ngo numukobanyi. Nuvuze ngo wayiretse ukaga kakamara ko kuryohera
ugasanga wageze mu muhanda utabizi. Oye, iki ukuntu wabigenza Bakora Eglise Catholique noneho. Kandi iriya divayi y'abarokore ntabwo ibisembuye ntabwo. ntabwo bisembuye. Urugendo TV nitwa Sam Gakire, aho dorere hano kuri Alarme Business Center nkuko nabikubwiye nyine, cyangwa se nkuko mbikubwira mu biganiro bitandukanye, nakubwiye ko ari ahantu heza cyane ushobora kuza gukorera imihango y'ubukwe cyangwa se ukahakorera n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye kugira ngo ubashe kubahiriza amabwiriza yo kugira ngo turwanye iki cyorezo turimo tuganira na Nyagahene, tukaba turi kumwe kandi na Big Boy, ni umuhanzi, ni umukinnyi w'amafilime utandukanye, ariko avuga ati hari experience nyinshi nagiye nkura ku bantu by'umwihariko kuri Nyagahene nka mukuru wanjye, nk'umuntu ufata nk'ititegererezo. Nubwo abagabo Nyagahene ati fanta ati se inzoga ari ushwa hakubundi Nyagahene Yesu ko ari mwiza, Yesu ni mwiza, Imana iragukunda, Imana yagukorera ubukwe bwiza, abantu bagushyigikira bari kureba Urugendo TV, uramutse umwakiriye nk'umwami n'umukiza. Icya kabiri ukemera kureka ibyo bintu byose udasubira inyuma, bagushyigikira. Nanjye nihereyeho nari nkwemereye ko ndi bukugurire ka kantu, ariko ntabwo biza gutuma noneho babandi twabwiye ngo bohereze ka konyagi biza kuba ari ikibazo. Ahubwo ubabwiye ko ukavuyeho noneho, buriya nicyo kintu cyaba cyiza cyane, nicyo kintu gishobora kuba cyiza, nicyo kintu bashobora gukunda, kuko kuvuga ngo umuntu ukurikira Urugendo TV, abantu bakurikira Urugendo TV ni abantu b'Imana, n'abantu beza cyane. Uramutse ubabwiye ati njye Nyagahene ndetse ibi ntisemo gukurikira Yesu, babikunda cyane kandi bagushyigikira. Ariko siko ibyo bintu byumva ute uramutse ibyo bintu biretse kuko n'abantu bakurikira Urugendo TV banyumve, Nyagahene nimba yemeye kureka itabi, akemera kureka inzoga, akareka n'abo bagore, ndabwira abantu bagushyigikira. Ariko dukosora akantu, abagore sinjya mbajyamo. Oya, kare abagore apana. Nuwo nzashaka rwose ntazagira ingingimira avuga ati Nyagahene ko n'ubundi ngo yajyaga amagore. Impamvu twari tuvuze abagore nuko buryo umuntu wanyweye inzoga aba yakenera n'umugore, we nyine yasinze yabuze ubwenge, ariko niba utabikora. Nge rero ntandukanye nabo ngabo, cyakora ibyo muvuze byo, inzoga shizeho akadomo, iryo tabi kwa heri, n'ibyo bitekerezo bindi kandi muzagenda mubibona rwose. Ahubwo noneho ngiye gufata undi mwanzuro, indi nzira, nkuko nari nakubwiye ngo biri muri gahunda, nubwo covid yabirimo cyangwa ikindi kintu cyose cyatubereye imbogamizi, ngewe ngiye kurongora. Imana ibigushoboze cyane. Ariko noneho hose murabizi ruriya rugendo ntabwo ruba rworoshye. Reka tutari twava aho hantu, reka tubanze dusengera icyo kintu kugira ngo Imana iduhe imbaraga zo kugira ngo ibyo bintu murapfukama uze yagize kugiye kwicara. Uburyo ki Nyagahene yemeye kureka ibi bintu akemera kuzana umugore, ngiye kumusengera Imana ibikore. Abantu bakurikiranye Urugendo TV nabo bagomba kugira icyo bafasha Nyagahene, akaza y'amasengesho, inkunga y'ibitekerezo, inkunga y'ubushobozi kugira ngo Nyagahene agire. Ngiye kumusengera rero Nyagahene. Bayifata hano gutya, fata haga. Mana yacu, Mana iri mu ijuru, Mana ireba hose, wowe ureba kuri iyi si, twebwe tutabizi tutanakureba, turakwinginze ngo ufashe Nyagahene, niko bamwita Nyagahene, umufashe areke ibi byose yemeye kureka, ajyanywa agafanta nk'abandi, ajye yoreka kunywa inzoga n'itabi abireke, maze azana umugore nawe yubake urugo, abyare hungu na kobwa. Ndabizi Imana ko bikora ku bwawe, bisabye mu izina ryawe ryera, amen. Imana ihabwe icyo. Ahubwo nakaga fanta noneho ndakanywa. Ndakanywa rwose, ndiga kukanywa, wenda ngiye nywa kamwe. Akamufundurire, ngiye n'igihe ugomba gukora igikorwa cyose.
yewe erega nako karitsamura nabyo kitsame nka kakandi ariko ntacyo ubwo ariko ubu ntabwo arahinduka neza bigenda biza buhoro buhoro ariko uzi ko asenze neza nkumva akantu mu mutima ngo hari akantu gakocoye amafiri ari kugenda acika amaferi ari kugenda avamo gake gake nuvuga ngo Nyagahene yifuje yuko ubukwe yazana umugore ariko nta bushobozi ufite niko tubwiye nta bushobozi bwaboneka nuvuga ngo abantu bakurikiranye Urugendo TV nukuri nzi ko bashoboye kandi bagira n'umutima mwiza wo gufasha nanjye ubwanjye ndi hano ntava hangaha sinakubwiye ngiye mfite inzuki mfite imizinga mfite uruvumvu ubwo nyine nitwa umuvumvu ariko ntukajye bimpamagara nubwo nitwa umuvumvu mfite inzuki hano mu mujyi wa Kigali nanjye nzagutwerera ubuki nkuko nubundi nabipanze kubera Urugendo TV ndukunda n'ibikorwa bakora n'abantu beza pe bajya mu misozi bashaka inkuru nanjye nkigera muri uyu mujyi wa Kigali nafashe naboshye imizinga ninjye wayiboheye imitiba nazanya akantu kuko Urugendo TV nazanye ubuki nazanye ubuki reka nze dore Samu Gakire rwose namwe mbona agapfunyika kumbi n'akanjye nkurimo nagize rwose dore napakinze igicupa cya mayoneze ariko n'ubuki bwuzuye urakoze cyane ubuki buva mu muzinga nge naboshye hano i Kigali Imana ishyigikire imitiba yawe ishyigikire business yawe y'ubuvumvu Imana inzuki zawe zihe gukora ubuki gusa arya zikora iki n'iki ubuki n'insinda ni ibyo ngibyo buri inzuki nibyo zikora ubu ni ubuki bw'umushonge mwiza uyunguruye ninjye wawuyunguruye kubera ko nateganyaga kubuhereza Samu Gakire Urugendo TV reka mvuzirure ejo azavuga ni ibibazo reka mvuzirure ninjye wawutunganyije bwavuye mfasha Nyagahene bwavuye mu muzinga naboshye umutiba urabubona ko bumanuka rwose n'ubuki bwiza fundikira Imana ishyigikire uyu muvandimwe Big Boy mushyigikire ishyigikire impano ye yo kuririmba ishyigikire business ze ubu buki ubwo n'ubwanjye na Jerry ubuki tuzatuburya twagiye mu misozi muzi ko dukora urugendo rwinshi ahantu henshi hagiye hatandukanye ubwo nukuvuga tubonye akabando kazajya kadufasha muzi ko abantu bakora urugendo batakaza isukari ubuki bugomba kujya budufasha mu rugendo nje n'umuhungu wanjye bita Jerry ndabushimiye cyane nshimiye uyu muntu wadutekerejeho nshimiye kandi na Nyagahene Imana ikoresheje kumva ko ashobora kugira ibintu areka akavuga ati ibyo ngiye kubereka ndashaka kuzana umugore nukuri tumushyigikire nanjye ndi mu bantu bari bugushyigikire kandi bazagukurikirana ari igihe kenshi umuntu akora ibintu bakavuga ngo oya ngo umuntu arabeshya ariko njyewe nzabibakurikirana nindamuka namenye ko yazisubiyeho nzabibabwira ariko tumushyigikire cyane tumukunde tumufashe kuko inzira y'agakiza iraruhije murabizi biraruhije adasubira inyuma icyaka kitamutera wenda ajya abona nako gafanta kugira ngo adasubira inyuma siko bimeze niko bimeze rwose n'uwashaka kunshyigikira waba nimero ya telefone ari cyane 078 078 37 4 cyangwa se 078 42 6 30 07888 37 4 cyangwa se 078 078 42 6 Okay, yo nimero ndaza no kwishyira hejuru kugira ngo abakunzi b'Urugendo TV babashe gushyigikira Nyagahene areke gusubira mu byaha yavuze ati ibintu ngenzi bishobora kunjyana kure y'Imana ni ibyo bintu iby'abagore byo no iby'abagore apana mugani wa ndereya ngo abagore by'abagore apana no iki kintu gishobora muri ibi ngibi uretse iki kintu ushobora kubona kizagukomerera cyane ikintu kizankomerera cyane agasegereti nakunda gisigara cyane ariko na muganga iyo abikubwiye ngo ubireke hagahita kubwira ngo brusquement uhita ubireka ako kanya ugira ati niba nkwaga amatabi 3 cyangwa 4 ku munsi uzajya unywa 2
nyuma y'icyumweru rimwe nyuma y'ibyumweru bibiri ureke burundu. ubwo tuzakora ikindi kiganiro ntutubwira aho bigeze kugira ngo Nyagahene atavuzeho ukumva ko mu bintu uriya yuretse ikintu kumva ko n'ukuntu urumva noneho n'umuryango agiye kubaka hariya kuki utari kugitindaho icyo kintu nuvuga ngo ugiye kubaka umuryango kandi ukeneye ibintu bimeze gutya mu rugo ngewe rero ikintu nagusabira ku Rugendo TV kubera yuko ni abantu beza abantu bose bakurikirana Urugendo TV numva yuko wavuga ati rero rwose mumfashije ako gafanta ntikajye kabura mu gihe nabo babyumvise kame mu gihe rwose n'umugore umvishe basa uzajya ugashobora nko kunywa umuti ariko nyine umuti kubera ko ari umuti nyine uremera ukawunywa. ubu rero icyo kintu kibonetse abantu ndabizi ku Rugendo TV abantu bakurikirana Urugendo TV ni abantu rwose bafasha abantu bashobora kugufasha ukagira ukubona ako gafanta ariko ntabwo ari blague c'est vrai ntabwo ari blague rwose ngira ngo n'ababireba barimo kubibona ko ni ibintu maze igihe ndi guprepara maze nk'ibyumweru 3 nibereye mu rugo ntuje ndi gukora mishinga itandukanye ntari nabonera sponsor ariko ubanza ugakora ikitekerezo nicyo cya mbere maze igihe rwose nta bintu byo kujya mu tubari kwanza n'utubari tukibaho gusa ariko n'abanywa ntibibabuza kunywa ariko ngiye namaze kuvuga ntireka ntangire noneho nkore exercice ndebe ejo n'ejo bundi ko bizanshobokera kandi ndabona biri kugenda biza kameme ntago ari ibintu bigoye. Imana ikomeze igushoboze cyane wenda turi kugenda tugana ku musozo ubwo mwumvishe projet abafite murajya kuri channel ya YouTube bita Ezekiel Big Boy niho ushobora gusanga ibikorwa byacu ngenanya indirimbo ebyiri zimaze kugeraho izindi ziracyari muri studio hariho n'ama comedy nakoranye na Nyagahene ibi bintu biraturushya murabizi ibintu by'umuziki ibintu by'amafilme biba bisaba ibishoro nyine ariko twebwe ubutumwa dushaka gutanga nge na Nyagahene urumva ko na kera ibintu by'ingo nibyo bahereyemo bakina ari amafilme yabo n'indirimbo nasohoye uriya n'izingo n'ibyingo noneho hari n'indirimbo tutavuze kandi nayo iriho ndagira ngo nge nkuririmbireho akantu gatoya indirimbo yanjye yitwa inshuti mbi nkawe nta kamaro bayita ibanga ubundi ushaka kuri YouTube wandika ibanga by Ezekiel Big Boy iravuga ngo inshuti mbi nkawe nta kamaro ubu ushaka kunca inyuma ngo nshwane n'uwo twashakanye mukarya ibyanjye naruhiye ntureba nabo twabyaranye ngo wenda ubagirira impuwe kuko ntacyo wabasigira ushaka ko bamwisigara wowe twahoze tugendana nge nkajya nkubitsa amabanga ukarushywa nuko dutandukana nkayasanga iwanjye mu cyumba namenye kutagira ibanga niyo mpamvu ntakubitsa ibanga inshuti mbi nkawe itagira ibanga interubukana nk'ubw'akabanga namenye kutagira ibanga niyo mpamvu ntakubitsa ibanga inshuti mbi nkawe itagira ibanga interubukana nk'ubw'akabanga nuko niyo ndirimbo yanjye yindi ya kabiri urukumva ko iyi ndirimbo iri mu bintu by'ingo urukumva ko ndavuga ati inshuti mbi nkawe nta kamaro kuko ni nk'umuntu mwaba mugendana mukajya mumubwira amabanga noneho si ngombwa ko umugore wawe yamenya cyangwa se abandi noneho ngiye narabiririmbye ndavuga ati wowe twahoze tugendana nge nkajya nkubitsa amabanga ukarushywa nuko dutandukana nkayasanga iwanjye mu cyumba urukumva ko twaganiraga ibintu nkabisanga nyine ubwo byantanze mu rugo byantanze ku bandi bantu ukumva iyo ntago ari inshuti ntago ni nziza nta kamaro inshuti mbi rero nta kamaro. Okay birumvikana cyane wenda hirya y'umuziki hirya ya filme hirya y'ibiki ukora n'ibiki kugira ngo wenda tunamamaze reka ngo he amahirwe yo kwamamaza ibyo ukora mu kazi kanjye gasanzwe nkora mu bundi buzima ni ibiraka byo ndi umusuderi ndi umutekinisiye ndi umusuderi nkaba n'umushusho rupansi ukora ama parfum meza y'abakiriya yahenze rwose yewe ndi umu expert gukora ama parfum yaba inshinwa yaba jibusamu uko yabikoze kose yabikoze mu byuma yabikoze mu mbaho ndazikora niko kazi kanjye kantunze. Ikindi twibagiwe ko ufite n'ubuki ubwo umuntu akeneye ubuki sindagira umushinga kuko biriya bintu by'ubuki nashatse kugiraho
mbigira umushinga ariko n'ubundi nzabikora kuko nibyo nkunze nabonye imizinga ingahe ubu ngubu mfite imizinga igeze muri 7 ariko ubwo ndashaka ni imitiba yandi bita imitiba ninjye wibohera iyo nta kazi mfite urumva ko nkora ibiraka iyo nta kiraka mfite nge ndijyanya mu narahakuye uri guhakura ubu ngubu wanzaniye ndi guhakura ubu ngubu urabona intoki kubera intoki nkozamo intoki nkoramo mfata ubuki zirandya pe zirandya n'ubwo zarandiye ninambaye ikintu cy'igisarubeti zinjiramo nkuramo mpakura niturumbuye nge nta kibazo kuko buriya gusudira biraryana nabyo urabizi twatushiriya tugenda dutaruka burya dutwikana kubi none wowe uko kwinjira nk'uko urubori n'ubundi rw'uruki rwinjira urongeye kuribwa n'inzuki rero ngiye nkoramo nta kibazo kumva ngo rwantera urubori n'ubundi menyereye twadushirira tuba dutaruka no kuvuga ngo rero ubwo Nyagahene ubyo turi gukorana ni ibyo twatangiye gukorana iyo projet y'amafilme n'amakomedi n'indirimbo ngiye kubera ko mfite ubwo buhanga bwo kwandika indirimbo aramfasha tukayikora abantu rero badukurikirana baje kuri iyo channel Ezekiel Big Boy niyo channel yanjye badutera inkunga hari wabona inkunga yo kuvuga ati wenda uje no muri studio kuko hari indirimbo mfite muri studio ahantu bibera byiza yo tugiye ku buryo bwo gusaponsoringa cyangwa se gufasha umuntu ufite impano tuba twasezeho nimero yawe hejuru ari byinshi cyane muganira kuko ufite projet nyinshi abantu bakurikira Urugendo TV turaza gushyiraho nimero yawe haba mu bijyanye n'umuziki haba mu bijyanye n'akazi haba mu bijyanye na filme umva ko mufite projet zigiye zitandukanye hari abantu benshi inkunga ziba ari ibintu byinshi cyane inkunga ishobora kuba amafaranga umuntu ashaka kuguha igitekerezo cyiza cyane n'inkunga y'amasengesho bikenewe cyane cyane dusaba inkunga y'amasengesho kuri Nyagahene kugira ngo Imana ikomeze imufashe muri Rugendo ariko nanone ushaka kumuha n'inkunga y'ubushobozi kugira ngo agumeho kuko nanone aravuga ataga gafanta rero nako Imana imfashe nge nkabona kuko kenshi iyo umuntu aretse inzoga aretse itabi usanga ubuze n'inshuti nyinshi cyane wenda zakuguriraga ubwo rero mu mubere inshuti nziza zo muri Yesu reka nshimira abantu bose bari iki kiganiro reka nshimira abantu bagiye gufasha Big Boy mu muziki we mukora subscribe kuri channel ye ndaza kuyishyira link munsi y'iki kiganiro wera mubashe kugeraho Nyagahene Imana mukomeze cyane mugumishe muri urwo rugendo arimo tuzakomeza kumukurikirana cyane Urugendo TV keep watching.